uwitwa Luzinda Nasoro ahuwa mifirimbi avuga ko umukino urangiye ekipe ya Rayon Sports ibona itsinzi yayo Rayon Sports ibona itsinzi yayo nyuma y'imyaka itatu twinjira mu mwaka wa kane Rayon Sports ibona itsinzi yayo imbere ekipe ya APR igitego cyatsinzwe na Eric Nyendayimana ku mota wa mirongo itatu na gatatu kuri kufura refu ye kwa Eritier Nzinga Ruvumbu wakaraneze neza umupira kuyiteze mupoto hanyuma defense y'ekipe ya APR ihagaze nabi hanyuma uwitwa Nyendayimana Eric ku rwego rw'uburyo aragendeza aterekamo igitego ubona uwa Yesu Fidel perezida w'ekipe Rayon Sports ati mu bicu mwese mu bicu ati hu abareyo hejuru cyane yewega amajyepfo baratokombera uno munsi abacuruza mu karere ka Huye ahubwo mwe muranguranyije kuko uno munsi amadepo atandukanye utubari dutandukanye amahoteli atandukanye ahubwo sinzi ko muze kubona umukuzi w'abakiriya ariyo mpamvu byiza by'imikino nk'iyi ngiyi mbashe nk'izi kugira sate nk'izi ngizi mu majyepfo atandukanye mu kanya ziraza kuba zimeze mwe maciyazi nyinshi cyane zigiye zitandukanye bakoze ikipe ya Burera bose bari mu bicu cyane sade yose yinduka ubururu n'umweru abantu bari hejuru mu bicu abakinnyi bose abayobozi bakunzi ba Burera bavuga bati dore ngiyi Saint Valentin abahoberana abantu tubizu abana haga byose Rayon Sports navuga ko abakinnyi bahaye bizu imwe igerayo iri deep ku bakunzi b'ikipe Rayon Sports mbere y'umunsi wa Saint Valentin iniyo Saint Valentin abakinnyi ndetse na safu ikipe Rayon Sports ihaye abakunzi bayo wari perezida batabaza abuye bashyize mu birere bamubwira bati perezida dore ngiyi Saint Valentin tuguhaye twiyunga n'abakunzi b'ikipe ya Rayon Sports ubwo mu kanya gatoya rero muri Huye muri rusange akaba rero aza kuba bari mu bicu cyane reka rero mu mwanya Gashema Titi aganire n'abatoza ahere kuri Haringingo Francis maze kubona itsinzi ndetse nava ko wongeye kuzuka nyuma y'igihe gikomeye ameze nabi akaba rero ari intsinzi itagira uko isa abafana ba Rayon Sports mwabibonye perezida wa Rayon Sports mu kanya ajya mu bafana kuza mu by'ukuri kuza kwishimira uko iyi ntsinzi mu by'ukuri yageze ni igitego kimwe cyaje kuboneka mu kanya heretse Nyendayimana Eric ni intsinzi